ntago byashoboka ngo bose babazamure yego yego mukomere abitabiriye umuhango wo gushyingura umusaza Davide Ngwije kumubabona ibyishimo ngo ni umubabaro kubera ko umusaza yatuvuyemo aza kubikurikira mubibona ariko n'agahinda nk'uko mubibona abo bose nabo bakomeje kugenda bazamuka nk'umuhango wo gushyingura umusaza Davide Ngwije witabye Imana umuntu ufite agaciro mu muryango kuko yagiraga inama nziza inyangamugayo kugeza ubu ngubu atuvuyemo twari tukimukunze abo bose n'abajya kwerekeza ku irimbi bajya kumushyingura nubwo ari agahinda kenshi ariko nta kundi tukubyihanganira niko bigenda murabona iyo ni imodoka izamuka izamukanye umurambo kugira ngo tujye kuwushyira aho ugomba kugera kuko igihe cy'uwo musaza kirarangiye rwose nta kuri byagenda mubibona kuko Thank you.
nk'uko mubibona turimo tugenda tujya gushaka ishyamba ry'ahantu turashyira uyu musaza. Iyo ni inzira igenda yerekeza ku ishyamba, tugiye gushyiramo umusaza kugira ngo tumushyingure mu cyubahiro, ubundi yitahire mu mahoro. Nk'uko mugenda mubibona, abona bafite umurambo, n'ifoto ye muragenda muyibona. Iyi ni imva yateguwe, yashukuwe cyangwa yapfubye, nk'uko mu kinyarwanda bivuga, niho tugiye gushyira uyu musaza kugira ngo imihango yo kumushyingura itangire. Nk'uko mwabibonye, aba ni abazanye umurambo nk'uko mubibona. Nk'uko bikwiye, aba ni abantu baje mu muhango gushyingura uyu musaza. Mwega, yego sha, mugende muri bane. Kuko bashyingura rero imirambo, bagiye kumwibutsa. Ntabwo barekura, birumvikana. Yego, fata wowe gera haruguru, umva wowe wimura kuri ruwa wa haruguru wo kumutwa kumurekuriye umuntu urasiga aho ushyiramo hagati murenganize neza icyo gitambaro gishyira neza ushyiramo hagati. Bagiye kutubwira imyirondoro y'umusaza, nk'uko tugiye kwigezwaho na Matias. Mureke turabwira imyirondoro y'inyakwigendera Dawidi Ngwije, uko mutaniye aha ngaha mwese hari mwumvise inkuru y'uko uyu musaza yataje. Ubwo rero yataje muri aya matariki 10 ukwezi kwa gatandatu 2022. Ngwije Dawidi yavutse ku itariki 7/4 1938. Ubu ni ukuvuga kuva muri 1938 kugeza ashaje, amaze imyaka 84. Yashatse abagore babiri, ababyaraho abana 14, abuzukuru 28, abuzukuruza 5, abamukomotseho bose n'umuryango w'abantu 50. Uyu musaza yari inyangamugayo kandi yari n'umujyanama mwiza, yari umuntu mwiza w'ingenzi mu muryango. Tuvuga ikintu cy'agaciro gakomeye, ariko niko bigenda mu by'ubuzima bwacu. Icyo twamusabira ni uko Imana yamwakira mu bayo. Niba rero hari umuntu afitiye ideni cyangwa se uwaba ari mufitiye, ureba afitiye ideni arivugire hano, kugira ngo umuryango ugende guzi ko agufitiye ideni. Cya ku ruhande bategereje gushyingura umuryango.
Abandi baragenda bamusezeraho uko bikwiye. Je
ariko n'izindi gahunda ndabona zigiye gusoza kumbona bageze ku mbugiro musaza wacu waducitse yigendeye ariko abantu basigaranye akababaro kubera ko bavuze umuntu urupfu n'umwanzi urupfu rw'agateteerwa urupfu ni rubi cyane rutwaye umuntu ku buryo tuzongera kumubona burundu uko mubibona arigendeye aha ngaha nubwo ari umuntu umwe gusa washyinguye murabona ko harashyinguye abantu benshi batandukanye uko mubireba n'ejo bundi bari gushyingura abandi aha ni imirimbi pe uko mureba hakurya no hino ayo si n'amarimbi y'abantu bagiye bagenda bashyingura batuvuyemo ariko mu gitondo kimwe cy'umuzuko igihe umwami wacu yasezeraga zabagarutse hari benshi tuzabonana kuri uwo munsi bizaba ari umunezero icyo gikora ko azaba ari umunezero w'abantu benshi babonye ubugingo kandi barokotse iyi si Fataho musore urate babana yo cyo gituje itsindagira gucyamera gucya sa abazanye indabyo uko mubibona niko bigenda ari kumusezeraho kandi birakwiriye uko mubibona niko bimeze ndetse n'abagize umuryango bose ubungubu umusezero ntibirangire ubundi dusubire mu rugo nk'uko biri bivuga bivuye mu nda n'amabambaye gusa bigasura mu ndetse n'ako yambaye ntacyo nazanye mu isi nta n'icyo njyanye ubwo nyine niko bigenze umurimo urarangiye nk'uko mubyumva washyizwe umuryango bavuga ko imihango irakomeza mu rugo abari badukurikiye mwihangane mudufashe kwihangana mukomere kandi ibintu birarangiye isigaye yo muhango umusaza tumusezeyeho kandi imana ikomeze kubana natwe kandi ikomeze kudukomeza kuko isi ari inzira ya twese nuko imana ijya ikomeza kubana na buri muntu kandi umutima wacu ujye ukomeza guturiza imbere y'imana kuko ari umugenga wa byose mu izina rya yesu uyu turi kumwe ni umwe mu bana bagize umuryango wacu bakwita nde Rwamunenge Manuel umusaza atuvuyemo kandi twamukundaga ese iby'urupfu rwe byakiriye ute wabibonye ute bitewe n'uko ari ibintu bizahoraho kandi na bibiliya yabivuzeho yuko hano mu isi tuyirimo ariko atari iwacu ntituzayizaho ariko no kuyivaho ko tuzayivaho niyo mpamvu rero mbyakiriye bitewe n'uko ari ibintu n'imana yavuzeho yego umusaza ariko ntekeze ko ari inyangamugayo
yari inyangamugayo cyane twarakoranye akimara kumbyara mfite ubwenge ndabyiruka turegekana tukajya turaragirana akora imirimo myinshi cyane ariko ibyo byose naje kubireba nsanga ari inyangamugayo kuko atashye nta muntu n'umwe yigeze ahemukira ibintu byiza cyane bigendeye rwose mu mahoro reka tumusezere ku mahoro kandi tuzahora tumwibuka imana imuhe iruhuko ridashira amena murakoze uyu nawe ni mwene data wakwita nde nitwa Harerimana John John uyu yari data wacu bamwita data wacu uwitabye imana yego bamwita data wacu yego namusangiye ni ukuvuga ngo nari mubereye umwana ukimara kumva iby'urupfu rwe wabyakiriye ute nk'uko bisanzwe bigenda urupfu koko rurababaza kuko agiye tukimukunda nubwo atuvuyemo ariko tumwifurije iruhuko ridashira kuko twabanye neza yaratureze uko byagenda kose turababaye kubera umusaza wacu tuvuyemo ariko namwe baduteze amatwi niyo nzira ya twese kuko igihe kizagera natwe tuzataha ahantu agiye natwe tuzahajya ahubwo icyo cyaba cyiza ni ugutegura iherezo ryiza buri muntu wese yabashe kubigiramo uruhare abari baduteze amatwi rero twabagezagaho umuhango wo gushyingura umusaza Ngwije David witwaye neza mu buzima abantu bakaba babaye kubera urupfu rwe kuko turi kumwe n'abagize umuryango we gusa namwe ndabasabira kugira ngo mujye mubashe gutegura iherezo ryanyu kugira ngo kuko niyo nzira twese kugira ngo ejo hasi hazaza nubwo hano ubuzima bwo burangira ihanga imbere yaho hari ubundi buzima ubwo buzima butazaba umuntu atazongera kuburana n'uwe uwiteka bidushoboze rero mu izina rya Yesu amen urakoze